Ndakwinginze, ntuzongere kuvugisha abantu kuri telefone. Ndabwira abantu kuri telefone. Akaba ari ugomba kwishyura. Ese buriya nza kuba ntafite Oh, amafaranga? Nawe wagize neza, ni ukuri, kandi Imana ijya ihora iguha umugisha Mama ko. Deya, urabizi mwebwe mu muryango wanjye. Genda bizi. Ntabwo nabatererana. Rero niba mugize ikibazo uri muri mushiki wanjye, ikibazo wagira nanjye nakigira. Adiya, urashaka kubona nguhomba koko? Diane, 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 chérie, chouchou. Adiya, urashaka kubona nguhomba koko? Diane, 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 chérie, chouchou. Izuba ntirukumereye nabi, ko izuba rimeze nabi? Ni karibu ariko. Kare se ko wambwiye ko uri kumwe n'umwana, wasize ufungiranye umwana? Ese Mama Deya, uzi ko nawe wibagirwa vuba? Sinabivuga ko nta mukozi mfite. Moses ntuzi ko yagiye? None se yaramujyanye? Oya, ntabwo yamujyanye. Ahubwo nyine hari umumama nawe nyine ucuruza nagiye. Ariko se Mama Deya, twicare ariko. Reka twicare n'igikapu cyanjye. Rero buriya impamvu ntikizanye, Diane yambwiye ko muturanye, niyo mpamvu akijyanye. Reka, turaturanye, ni hano hafi n'ubundi. Ushatse wanamubwira akakikuzana cyangwa ukajya kukizana. Nyine nibyo nakubwiraga nyine, hari umumama wamunsigaraniye kuva aho cyagiye nava mu cyaro, burya niwe musigira. Nibyo? Musigaye njya ku kazi. Noneho Mama Deya, uwo mumama rero ni umumama ucuruza agati, ariko burya reka mubwire Mama Deya. Ese mugendana gute koko? Kugendana gute? Ntabwo mugendana, atereka ahantu hamwe. Ariko buriya mubwira, ku isi burya nubwo twiririra, hari abantu bafite ibibazo. Urebye uwo mu bibazo afite, Mana yanjye, narumiwe. Ubwo afite abana b'abandi bavukana ubumuga bw'uruhu, sinzi. Ubumuga bw'uruhu se bumera gute po? Ni abana bavuka bajya gusa n'abazungu ariko atari abazungu. Sinzi, bajyaga babita ngo ni babandi bita ngo ni ba nyamwe, ariko ntabwo ari kuriya, ni ijambo ribundi babita abavukana ubumuga bw'uruhu. Iyo babandi ba nyamweru nyine. None se icyo nicyo cyamuteye ikibazo? Hari umuntu utababyara? Afite n'undi wa gatatu noneho w'umwirabura usa natwe. None ndumva ikibazo yagiranye n'umugabo, ngo umugabo yashaka gufata ngo abana ngo abagurishe. Uvuze ngo iki po? Ngo? Ngo abagurishe, ngo kuko ngo niba ngo ari abantu ngo bamubwiraga ngo babakoramo imiti n'ibiki. Umugore aravuga ati agatsindwa, ntabwo Mbega nafata abagabo abana b'iki banjye gihe. ngiye ngo mbagurishe. Yo. Ubwo rero umugabo ahita avuga ngo ubwo butabyemeye, ahita amutarigendera. Yo. Umumama bari abacuruza, acuruza imbuto, imineke, ibiki n'ibiki. Ubwo rero naho ngaho twamenyaniye. Rero ubwo tuganiriye, tugira dutarambaza ati: "Ese we ko mbona uhora uza ufite umwana, byagenze bite? Ni ugukunda umwana, ni bimeze bite?" Ndavuga nti rwose nanjye nyine ni bya bindi nyine, ni uku nguku. Ese bya bindi bike bigeraho? Ndamubwira n'ubundi ko ntacyo mpisha se. Ndavuga nti nyine nawe nanjye Oya, byakorewe nta nanjye kuntu nese ko ari byambayeho. umubyeyi, nawe ukaba undi nyine wagombaga kumubwiza ukuri. Rero uwo mumama pe, kuva namusigira, no uzi ko mumusigira pe, ngasanga nora yishimye, yariye, yakarabye, arasa neza, n'utwenda namusigiye yanduje. Nimugoroba mugarura nayo twadufuze. Yo, ko ari umumama mwiza se. Mama Deya, ndakubwiza ukuri, ni umumama mwiza cyane, mwiza cyane, ku buryo yankoze ku mutima. Ndavuga ni kweri, umumama umeze gutya. Ariko nyine biri aho ngaho. Hanyuma rero hari akantu nari ntekereje, ariko Kameze kameze gute keza se? ko We akambwira ese po, akantu wankinga nagakimbwira numva Nigeze inigikeze. mushiki wanjye nyine ntavuze ni uriya mumama n'ubundi ko ndeba ari indushyi, nta kuntu ameze, wamuzana hano mu rugo, nibura abo bana be akabarera n'uwanjye, nkabohoka neza, nkavuga ni hano mfite umuntu uhari. Po, ibyo bintu urabyizeye po? Ubwo ntiwahera muri uru koko? Se Mama Deya, ubundi koko nubundi se ko nshaka abakiri abakobwa Abo nabo oya, bakagira. None se abuzana bose nibo ntububizeye po? Simba numva umbwira ngo ni beza, ngo bafite umutima mwiza po. Burya umuntu ni mugari. Ariko nanone wa mugani. Po, ntuzarebe isura y'umuntu. Sibyo, ahubwo uzabanze ku simbizi mana. Ese wa mugani ko numvise uruhande rwe, urw'umugabo, by'umugabo yenda bapfa bindi, ye wasanga yenda nambeshya. Ariko mama de, hari ikindi kintu natekereje, ndavuga nti ese buriya Uganda bajya bambwira ko habayo amashuri y'abana bangana na Nora, ku buryo namujyana akiga, nkazajya njya kumureba mu biruhuko, cyangwa se nkajya musura rimwe na rimwe uko mbonye umwanya? Kandi barambwiye ngo ni ahantu bigisha neza kandi Ewe, bakarera Uganda. umwana neza. Uganda, umwana watangiriyeyo byonyine wize kuvuga wangana nka Nora kuriya, ariyo uzi ko Icyongereza avuga nabwo utakivuga po. Uganda ni ahantu bigisha cyane. None se wa mugani, ubwo se nafata ikera? Njye ndumva icyemezo wari wafashe cyo kuba wamushakira iryo shuri, ukagenda ukamushyirayo akaba ariyo ukajya ujya kumusura, ndumva byari byiza. Naho po kongera kuzana undi mugore waka hano muri uru rugo, po njye ndumva njye rwose iyo nama ndumva ntayikugira, kuko po nibyo kugutesha umutwe. Mama de, ngo nzakuma gutya nta mugore uribanura? Paul, uzinjire mu Mana usenge. Buriya iyo ubonye umugore wa mbere akunaniye, uwa kabiri akakunanira, sibyo, uwa gatatu, biriya bavuga ngo ni ukugerageza. Kimwe niyo umugabo wa mbere akunanira, uwa kabiri akakunanira, n'uwa gatatu akakunanira, ushaka ukura y'amaso ukiyakira, ukabaho mu mubabaro, igihe kiragira ugasubira mu buzima busanzwe, kuko po biragoye, igihe sinabikoshye. Mama Diane, ntibyo nakubwiraga nyine, tubatwaye n'urwenya nibagirwa kukubwira uno mushyitsi. Rero uyu ni wa mama njye nsigira Nora, wa wundi nakubwiraga. Ese n'uyu mama? N'uyu nguyu. Reka nongere musuhuze. Ongera Uraho neza. umusuhuze. Uyu mama agira umutima mwiza, ni ukuri pe, ntacyo namugaye. Musigira Nora ngasanga yamwitayeho, ahubwo nuko nawe sinzira ubumusuhuje. Oya, biranagaragara mama ko ari umumama. Cyagiye tuba twarajyanye kumuzana nuko wari ufite uturimo uhugiyemo. Dore rero abana be ni abo ngabo n'uyu nguyu. Nababonye mama. Urabona ukuntu ari umumama mwiza, ariko nibaza abagabo b'iyi minsi, byaranyobeye. Yewe, nabyiteguye, umaze kubimbwira mpita mbitekerezaho. Umumama usa gutya, ukuntu ari urutuku, ukuntu ari mwiza, ari munini. Ukuntu azi gukora se ahubwo. Ariko abagabo ni inyamaswa. Ah, burya umuntu ngo ni muremure ntibamenye ibyo umuntu atekereza rwose. Mama de, uyu mumama pe agira umutima mwiza, mbese gukora akazi rero akora n'imbaraga, mbese afite umwete pe. Ariko dore abana niko bamera nyine. Rero mama Gakuriya ni mushiki wanjye wa nakubwira uba mu cyaro. Nureba bamwita Madiyane. Turakwishimiye. Yego, murakoze, natwe twabishimiye. Yaje ntangaje mu bibazo. Ngaheguka wicare. Ariko nyine ari hano mu rugo, yaje kunsura. Ubu niwe turimo kubana hano nyine na Nora. Nora kirasinziriye mba ngisuhuje. Mushiki wanjye namugushimira, nawe ni intwari kazi rwose. Uyu niwe wandeze, andihirira amashuri, ubuzima bureba mfite niwe mbukesha rwose. Agasha mushiki w'umuntu mukuru ni nyina wa kabiri. Oh, kuri umumama n'umwana mwiza cyane. Asaba madako ndeba watunguwe. Njye mfite ikibazo hano mama, reka nkubaze: ese w'abana yari umuzungu? Hoya, oya, ntabwo yari umuzungu. None se ko mbona uyu n'uyu basa, ubu nawe akaba asa natwe ko dusanzwe, wari ufite abagabo babiri? Oya, yari umugabo umwe, ariko nyine no Umugabo umwe. bavutse. Ahubwo ni uko abo ngabo bavukanye ubumuga bw'uruhu, ariko ni umugabo umwe. Samadi yavuye n'abana, ntiwari usanzwe ubazi? Twebwe iwacu mu cyaro ntabwo bakunda kuhabata. Iwacu nta. None se po wowe hari abo wigeze ubona hari iwacu? Nigeze kubona kera twagiye ku isoko rya kure. Burya bari baturutse mu misozi, ariko njye ntabwo nari bwababona. Ariko nta birenze, n'ubundi ni abana nk'abandi, nta kibazo kirimo. Oya, ni abana beza, urabona se icyo Oya, nta babaye? kibazo mama. Ngo impamvu nari nkubajije ni uko mbona bafite uruhu runoze, bameze nk'abazungu nyine, ruranoze. Ariko se mama Gakwa, abana bawe Banabitayeho, babitayeho banabitayeho. kabisa, bambaye neza, uzi ko wagira ngo papa we Ubizi se murabana. ko nkora ijoro n'amanywa kugira ngo abana banjye base Wareba neza. ukuntu mama Nta muntu wabo wagucisha yambaye. mu ijisho. None reba ukuntu aba yambaye, reba abana, bakeye, Reka. Ni ukuri pe. Ubundi igikuru ni ukwiyakira, ukakira ubuzima ubayemo, Cyane. usigaye ukamenya ubwenge. Nawe ubundi abana banjye urabona ko nta kintu babaye kandi nta n'icyo bazaba. Mama Gakwa, buriya iyo ndeba ibintu wakoze byo gushyira. Byo gukura amaboko mu mufuka ugakora. Buriya hari abantu benshi batandukana n'abagabo, ugasanga bagiye mu ngeso mbi, bagiye mu buraya, bagiye kwiyandarika. Ariko mu by'ukuri icyemezo wafashe cyo gufata, cyo gushaka uburyo wacuruza, kandi pe biriya bintu ukora bizaguteza imbere. Shapo, ntabwo nari kubibasha kuba indaya pe. Oya, nta nubwo binakwiriye. Akabona icyo agaburira abana, akabona icyo yishyura inzu, bituma umuntu atakunyujamo ko basigaye basa neza. Mama Ben rero igitumye nkuzana aha ngaha ntabwo ari ibyoroshye, ahubwo njye noneho ndashaka ko ngusobanurira ibintu biduhagaze, ibintu bidukozeho nta n'icyo binamaze. Ninjiye mu bintu ntazi, ninjira mu bintu ntasobanukiwe, noneho bigeze ndashaka ko ibi bintu tubireka. Aho nati n'ubundi nawe ntiworoshye, nabonye Ndashaka ko urishinze. tubireka noneho. Siko nabonye Intambara zabaye urishinze, intambara utoroshye we. byabaye ntabwo bivuga ngo Oya. urabizi iminsi tumaranye, igihe tumaranye urakizi, ariko noneho Uretse ko nta ntabwo nari nzi ko ari uku nakubonanye. nguku ntacyo, ariko ntabwo nari nzi ko ari uku nguku uteye. Nteye ntese? Icya mbere cyo warampinduye. Naguhinduye? Ntabwo ari nk'uku nari nteye, si nk'uku nari imeze. Nari umwana mwiza, nanaje gushaka akazi, bankunda aho nakoze. Ubundi se Nta umukobwa kibazo na nk'uriya kimwe. aza gushaka akazi gute? Aza Ko nawe gushaka uri akazi ikirara, gute? nawe uri ikirara. Nta burara njye mfite, ndi Oya, nawe gukoresha uri amaboko ikirara. yanjye, Oya, ndakora muko, akampemba. ntukantunge Njye ntabwo intoki. ndisha innyo nkuru y'uki. Ntukantunge intoki, nawe ntiworoshye. Ntabwo noroshye. Uragira ngo Niko bigende urimo gute? urambwira. Ni ibiki? Aha. Njye ikintu gitumye noneho nkuzana aha ngaha ntabwo ugisobanukiwe. Wakize mu bintu. Ibiki? Urinda iyo utwara amafaranga y'abandi. Wangiriyeyo? Barimo aho wagiye se ntabwo nakwisangiyeyo? Wangiriyeyo Ibyo njya wampaye kuyatwara. kujya ngo nambaye ngo sinzi amakuru. Wabyerekanye? Ubu tuvugana ngiye kugushyira ku mugaragaro. Gute? Mbibwire Diane, mpamagare Betty, nintaramubona ndajya kumureba, mbibwire Beni, mubwire byose ku murongo uko bimeze, kuko uri umugome, uri umwicanyi, uri umugambanye, uri mubi, uri umukecuru mubi, uri mubi cyane, nta n'umuntu Nadi wese reka uko nkubwire, bimeze. Si iwanyu wanjyanye, si iwanyu wanjyanye, si iwanyu wanjyanye ku murozi, si wumva ubivuge nanjye mbivuge, iwanyu niho Wirirwa wanjyanye. umbwiye ngo nambare amabagisa, sinzi ibiki, ngo nambare ibiki, ngo nibe imyenda ibiri. Ayo magambo yawe menshi ashobora kugukoraho nutareba neza. Icya mbere, iyo ayo magambo nuyavuga nzavuga ko wanjyanye iwanyu, amafaranga aribo bayariye. Oya, nkurusha ubwenge, imyaka ufite niyo mfite urayizi. Reka nkubwire, nushaka ugende gake. Ngiye guhamagara ubu tuvugana Diane. Ugende gake ngira ati N'amajwi yose. Diane Yose yose. naramubyaye. Yose yose. Amajwi se warayamfashe? Amajwi? Hey. Ibimenyetso se ntibihari? Simusiga, reka Ntabyo. nkubwire. Ibimenyetso si Mukecuru, wabaye umuntu biri he? mubi. Biri he ibimenyetso? Uri mubi, nta n'umukazana wawe ndabona bitewe Umva n'ubugome nkubwire, ufite. nawe Ndahamagara wumva. Bene mbivuge, Ahubwo mbwire Imana ishimwe Diane kuba ugiye umuhungu. kwinjira ugiye no kwinjira wemere neza uvuge ngo urukundo rw'abantu babiri bikundaniye, umva ntabwo ikibi kijya gitsinda habe na Ahubwo reka rimwe. nkubwire, Ahubwo icyakuzanye uzasubire mu cyaro kuko ibintu Subira mu cyaro kuki? Ayi wowe, Urategeka rahira Beni. data. Beni naramubyaye, Beni ndamwiyiziye, Beni arankunda, Beni umva turumvikana, ndamutegeka. Yemwe. Uri kumva? Nyine uramutegeka kubera Ahubwo ko Imana wishe ishimwe, amafaranga. Imana ishimwe no kuba Bene Icyo atari we ngiye yashatse. kugukora Se bundi nawe ko wari byihorere. kunyotsa. Oya, byihorere, bitewe n'inzira Nawe byanyuzemo, bitewe n'inzira byanyuzemo. N'ubundi ntabwo byari kuzashoboka, nta mugisha w'umwingingano, n'ubundi wikanira umugisha wundi ukannye ibuye. Ntabwo nari kwikanira umugisha wa Diane ngo mbure kutannye ibuye. Ubundi rero namaze kukubona, nta nubwo wari uba ukwiye Beni, nta nubwo ukwiye Beni. Mbese ngo arigarura. Wagutumye ni Wumva, reka nkubwire, ntukwiye Beni haba na mwa. Ahubwo ni politike wakinye zirakunaniye, niba gusubira ku cyaro. Zinanira kuki? Subira ku cyaro kubera ko Ku cyaro n'ubundi kuki? Ko birakunaniye. hari wabaye iki? Birakunaniye. Ko hari wabaye iki? Ahubwo nawe uri ikiraro, uri inzererezi. Ubundi hari umukobwa ungana nawe ukora ubuyaya? Nkoresha amaboko yanjye nkahembwa. Ukora iki? Iwanyu se habaye? Umva, kwa Diane bamfashe neza, nkaba umwana Iwanyu mwiza. nibo bampaye Niyo inzaratsi. Umva, oya. Iwanyu ni wowe wanjyanyeyo, uranyobora, wumva urabivuga bikugarukaho. Reka nanigende, bingarukaho. Birakugarukaho. Uzasanga amafaranga ya Beni warayataye ukayajyana, bazasanga ari Nadia. Ni wowe. Ese reka nkubaze. Nadi, ni wowe. Ari njye nawe wagiye kuba ku mupfumu? Ni wowe. Ntabwo ari wowe. Si wowe. Wongere rwose, wongere kugeza. None se ku mupfumu Ugize inzoka y'igisambo wahabwiwe we kugira ngo n'iki? nurangize waranyoboye. Wahabwiwe n'iki? Telefone Urarusha urazizi. ubwenge. Twaravuganye ku isaha yose, MTN irabisobanura neza.